mwirirwanye amahoro y'Imana nshuti namwe bavandimwe nkuko twabimenyereye nkuko tugenda tubiganira uko bukeye nuko bwije amanywa nijoro igihe cyose turaganira kandi buriya ni byiza kuganira nkuko rero nakunze kubivuga tuza hano akenshi ari ugushimira buriya gushimira nicyo kintu kibanze umuntu yagakwiye kurangwa nacyo mu buzima kurusha kunenga iyo ushimiye wa muntu abona ko byanze bikunze hari icyo birimo kugira gute birimo gufasha cyangwa se hari icyo wamumariye cyangwa hari ubundi buryo bimezemo niyo mpamvu rero natwe akenshi iyo tuje hano dutangira dushimira tubashimira uburyo tubana namwe uburyo mutuba hafi uburyo dufashanya kuri buri kimwe cyose kijyanye n'icyadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi uyu ni wa mwanya rero wo kugenda tuganira ku kantu n'ukandi ku bintu bitandukanye bidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi bityo rero tugiye kurebera hamwe igisa naho ari ikiganiro umubyeyi w'umupapa yagiraga umwana we w'umukobwa waburaga umunsi umwe wonyine kugira ngo arongorwe kugira ngo ashingirwe kugira ngo ajye kuba ku rugo rwiwe kugira ngo ajye kwita ku mugabo wiwe ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe mu buryo butandukanye byanze bikunze waba warubatse waba utarubaka waba ubiteganya hari icyo byagufasha izi nyigisho ntabwo ziba zireba umuntu runaka ahubwo twese ziba zitureba twese ziba zitureba ku ngero zose waba umukobwa waba umuhungu waba umugabo waba umama uko waba uri kose izi nyigisho dufata hano cyangwa se tugenda twibukiranya zigenda zidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi bityo rero nkuko twabivuze nk'icyo tugiye kuganiraho nonaha ni iki se w'umukobwa yabwiye umukobwa we mbere habura umunsi umwe wonyine kugira ngo arongorwe yatangiye amubwira ati mukobwa wanjye nkunda w'ibihe byose mukobwa wanjye ntazigera nanga uko byameze kose ejo uzava muri uru rugo ejo uzava muri uru rugo ujye gushinga urwawe usanga umugabo wawe wakunze usanga umugabo wawe warutishije abandi bagabo nzaba nujuje inzozi zanjye kuri wowe kandi nawe uzaba wujuje inzozi zawe zo kuba ugiye kuba mu rugo rwawe zo kuba ugiye kwita ku mugabo wawe kuva mu bwana bwawe nakureze neza ku bw'impuwe z'Imana byumvikane ko Imana burya niyo idufasha mu kurera abana bacu niyo idufasha mu kurera ntabwo twebwe ubwacu twabyishoboza atari Imana ibidufashijemo mbere yuko ubyemeza hari ibintu bike nshaka kukubwira kukubana n'umugabo wawe cyangwa se mbere yuko uwo mu mwana w'umukobwa byemera abyumva neza umupapa yaramubwiye ati hari inama nshaka kukugira kubijyanye no kubana n'umugabo wawe cyangwa se kubijyanye nuko uzajya wita ku mugabo wawe cyangwa se mu buryo bujyanye no kuba ku rugo muri rusange yarakomeje aramubwira ati uribuka witegura kurangiza amashuri yawe yagiye amusubiza inyuma mu buryo umwe cyangwa ubundi kugira ngo amenyereke inshingano agiyemo amwereke uburyo agomba kwitwara amubwira ati uribuka witegura kurangiza amashuri yawe waraje nguha amafaranga yo kwishura ishuri nubwo ari njye wayaguhaga wayaguhaga buri munsi wakwishuriraga buri kimwe cyose ariko amafaranga ntiyarayanjye divuze ko byanze bikunze mu mafaranga mu papa yamuhaga ntabwo yaraye ntabwo riwe wabaga wayakoreye arakomeza ati ndabizi neza ko watekerezaga
ko ari njyewe uyaguha, ari njyewe ukwishurira ishuri, ari njyewe ukugurira buri kimwe cyose. Ariko ukuri ngiye kukubwira nonaha nuko nta kintu na kimwe nari mfite, nta kintu na kimwe nari mfite, nta bushobozi nari mfite bwo kuba nakwishurira ishuri, nta bushobozi na buke nari mfite bwo kuba naguha buri kimwe cyose washakaga. Mama wawe niwe wayampaga, yashoboraga kuyakwihera ariko yahitagamo kuyama kugira ngo inyaguhe, kugira ngo akwereke icyo nsobanuye nk'umugabo mu rugo, kugira ngo ubone icyo mvuze mu rugo. Niyo mpamvu ayo mafaranga yose yayancishagaho, kuko nta kintu na kimwe nari mfite kijyanye n'uburyo nagufashamo mu buzima bujyanye n'ishuri ndetse no kwita ku rugo. Uzashyigikire, uzatera inkunga umugabo wawe. Uwo ni umupapa ukomeza abwira wa mukobwa wiwe, arakomeza amubwira ati uzashyigikire, utere inkunga umugabo wawe amanywa nijoro, uko bukeye n'uko bwije uzamutera ingabo mu bitugu. Hari igihe ibintu byanga bigatuma acanganyikirwa yibaza icyo yakora n'icyo yareka, hamwe no kuba yamara yamera gutyo, ariko muri we abafite ubwoba, yumva afite ubwoba ko utakongera kumuha agaciro nk'ako yari afite, kubera ko umugabo ni inshingano ze kwita ku muryango wiwe. We rero iyo yumvise ko byacanganyikiwe byanze bikunze nta kintu ariho, aba yumva ko wa mudamu wiwe ari buze kumucisha amijisho, nkuko kugira ngo byumvikane aze atamucisha mwijisho, akumva ko agiye kumureka kigendera, atagiye kongera kumuha agaciro nka kandi yamuhaga mbere agifite akazi akimeze neza. Ibyo ngibyo nibiba ku mugabo, hamwe nibyo no kuba yamera gutyo, ariko muri we abafite ubwoba ko utakongera kumuha agaciro. Ibyo nibyo turimo kuvuga, kubera ko yaguye hasi nta kintu na kimwe afite, icyo nicyo gihe cyo kumuba hafi no kumuhumuriza, ukamwereka ko ibyiza biri imbere, ukamwereka ko ibihe arimo bitoroshye, ariko byanze bikunze hari ibihe azageramo byiza biruta bya bihe bindi arimo bigoranye cyane. Aho ngaho niho wowe ubwawe uba ugomba kugira gute kuba wamuba hafi. Inzira nziza yo kwereka umugabo wawe ko umukunda ni ukumwubaha. Mushobora gushwana, mushobora gutagira icyo mwumvikanaho kubera impamvu runaka, ariko hamwe nibyo mwereke ko umwubaha. Ibyo byose bikore mu kinyabupfura, ntabwo mwahuje, ntabwo mwumvikanye, murumva hari ikintu runaka mutari kumvikanaho. Ibyo byose nubwo byabaho, mwereke ko umwubaha, mwereke ko ari umugabo wawe, mwereke ko ugomba kumuba hafi. Wa mupapa arakomeza abwira umukobwa wati uribuka wa munsi mbwira nabi mama wawe? Icyo ni ikibazo yamubajije, yakoze iki? Yaracecetse. Uribuka wa munsi mama wawe na wambwira nabi? Nakoze iki? Naracecetse. Mukobwa wanjye, uzige guceceka rimwe na rimwe mu gihe umugabo wawe azaba yarakaye. Umuntu umwe iyo ashyushye agiye hejuru, undi agomba gukonja akajya hasi. Bose iyo bavugiye hejuru nta bworoherane burimo, niho ibibazo bitangira gututumba. Iyo umugabo azamutse hejuru avuga n'umugore akazamuka hejuru avuga, byanze bikunze aho ngaho habura n'umwe ujya hasi, habura n'umwe utuza. Icyo gihe umuriro uraka, kandi ntabwo ariko byagakwiye. Umwe niba yazamutse undi ajya hasi, nibwo bwumvikane. Niko urugo rugomba kubakwa, niko ukwiye kubana n'umugabo wawe, niko umugabo akwiye kubana n'umugore wiwe. Ibyo nibyo urugo rwagakwiye kubakiraho. Mushobora kudahuza ku kintu runaka, mushobora kutumvikana ku kintu runaka, ariko hamwe nibyo mugomba kugira gute? Umwe agomba gucisha make. Ikintu cya mbere ugomba kumenya ku mugabo wawe, mwana wanjye nkunda, ni ibiryo akunda.
ikintu cya mbere ugomba kumenya ku mugabo wawe ni ibiryo akunda. Niba ari indyo nyinshi akunda cyangwa se akunda ubwoko bw'ibiryo butandukanye, ugomba kubimenya. Ibyo ni inshingano zawe mwana wanjye, kumenya ibyo umugabo wawe akunda. Ntukamubaze ngo ngutegurire iki. Icyo ni ikibazo utagakwiye kubaza umugabo wawe. Wagakwiye kubimenya mbere y'igihe, ahubwo ukajya ubimutegurira ukamutungura igihe cyose umutegurira bya biryo akunda, utabanje kugira gute kuba wabimubaza. Hari umunsi mama wawe yamfashe ndi gukinisha ukuboko k'umundi mugore. Uwo ni wa mupapa ukomeza asobanurira wa mwana wiwe, amugira inama z'uko azita ku mugabo wiwe. Arakomeza ati, hari umunsi mama wawe yamfashe ndi gukinisha ukuboko k'undi mugore. Aravuga ati, ni irari nari nagize ariko nta na rimwe nari naciye inyuma mama wawe. Nubwo ibyo byose byabayeho akamfata bikagenda gute, ariko nkubwije ukuri ko ntigeze cinyuma mama wawe. Arakomeza ati, mama wawe amaze kutubona ntiyigeze arwana n'uwo mugore, yahise yigendera acecetse. Natinye gusubira mu rugo, ntinya ko hari bwake umuriro, ariko ntashye ntacyo yigeze ambwira. Yanyakiriye nk'ibisanzwe, ampa ibyo kurya, umutima numvaga unshinja icyaha, kandi koko nari nakoze amakosa, nari nakoze ibintu bitishimiwe na gato. Ntangira kumusaba imbabazi ncishije make. Kuva uwo munsi sinongeye kureba umugore w'abandi, habe n'inshuro ya kabiri murarikira. Ibyo ngibyo ntago byigeze bibaho. Arakomeza ati, ninde wamenya nimba iyo nza kubwira nabi mama wawe twari kuba tukiganira cyangwa se twari kugira ibyo tugeraho. Ati, icyo gihe nashoboraga kuba nahunga mama wambwiye nabi kubera ko nari mu makosa, cyangwa se nkazamukana uburakari bukabije hakaba havuka ibindi bintu bitandukanye. Ariko yaracecetse, nanjye mbona ko ndi mu makosa, musaba imbabazi. Ibyo byose bisa naho birangiye. Rimwe na rimwe guceceka rero mwana wanjye, kutihutira kuvuga bizana igisubizo kurusha kurwana, kurusha kwihutira kuvuga wihuse cyane. Wa mupapa arakomeza ati, ibagirwa ibitabo by'urukundo wasomaga ugifite imyaka 20 na uribuka filime romantike wakundaga kureba z'Abahinde n'Abanyamerika n'Abarabu n'Abakoreya. Izo filime zose warebaga zibagirwe. Ntabwo urugo rwawe rugomba kumera kuriya. Ubuzima butandukanye nibyo byo kubesha. Biriya n'ikinamico wabonaga bitandukanye n'ubuzima ugiyemo. Ugiye mu buzima ugomba kubaka ku giti cyawe. Ugiye mu buzima ugomba kumenya inshingano zawe. Ugiye mu buzima bwawe bwite. Ugiye mu buzima ugomba kwitaho. Ugiye mu buzima butandukanye n'ubwo wowe wabagamo hano mu rugo. Umugabo akomeza agira ati, ikintu cya nyuma shaka kukubwira cyangwa shaka gusorezaho ahasigaye nawe ukajya ku nshingano zawe, ukajya kubaka urugo rwawe. Uribuka uko wavutse? Nyuma y'ubukwe bwacu, ubuzima bwacu bwari bukomeye, bumeze neza. Mama wawe yakoraga akazi ahantu habiri hatandukanye mu rwego rwo kunyunganira nk'umugabo mu rugo. Nanjye narakoraga, nageraga mu rugo 12:00, mama wawe akahagera 2:00 yarushye, afite umunaniro wo mu rwego rwo hejuru. Ariko iyo twageraga mu buriri, ntiyangaga kumpa
ibiryo byanjye bya nijoro nk'uko bikwiye. Yabikoraga nk'uko bisanzwe kandi akirengagiza stress z'akazi, akirengagiza ibibazo byose yahuye nabyo, akirengagiza umunaniro afite. Arakomeza avuga ati, uko niko wavutse. Iyo mama wawe azana umunaniro cyangwa se akirengagiza inshingano ze afite mu rugo, akirengagiza kuma ibiryo byanjye bya nijoro, icyo gihe ntabwo wari kuvuka. Arakomeza agira ati, ibyo byose yarabyirengagije, ubwo nibwo buryo wavutsemo. Ubwo nibwo buryo wavutsemo. Asoza agira ati, mwana wanjye nkunda w'ibihe byose, ntazigera nanga, ntazigera nibagirwa, ntuzigere na rimwe ugira akamenyero ko kumwima umugabo wawe ibiryo bye bya nijoro. Uzaba umugore mwiza, uzahore uri umukobwa mwiza wa papa wawe, uzahore wubaha inshuti n'abavandimwe, uzahore wubaha abaturanyi, uzahore wubaha Imana, uzahore wiyambaza Imana mu bibazo byose uzahura nabyo, kandi umugabo wawe aba ari we uzaba uwa mbere mu kugisha inama y'ibintu byose bitameze neza mu rugo. Mwana wanjye ndagukunda, uzagira urugo rwiza, kandi nzahora ngukunda, nzakuba hafi, kandi nawe uzite ku mugabo wawe, kuko niwe ugiye kwereka aho uvuye, uko warezwe n'uko wakuzwe. Bityo rero murakoze cyane, naho ubutaha Imana ibarinde. Bye.